Muraho cyane mwese abankurikira, ndabasuhuje kandi mbifuriza kugira amahoro y'Imana. Muri iki kiganiro kigufi ngiye kubagezaho, ndagira ngo dukomeze turebere hamwe ibya jenoside yakozwe n'Inkotanyi, jenoside yakorewe Abahutu, turebe n'amagambo bigendana. Yaba iyi jenoside ndetse n'amagambo bigendana, isi yose yagombye kubimenya, kuko ni ibibi byabaye, ni ishyano ryagwiriye u Rwanda, ni rimwe mu ishyano ryagwiriye u Rwanda, isi yose ikwiye kumenya kandi kugira ngo abantu bakore uko bashoboye kugira ngo ubwo bwicanyi ntibuzongere kubaho. Ijambo rya mbere turareba ijambo ryakoreshwaga ndetse ari na operasiyo twakwita operasiyo yakozwe yitwa Punguza Wajinga. Punguza Wajinga ni ukuvuga ngo ni ukugabanya umubare w'abantu, niko nabishyira mu Kinyarwanda, abantu badafite agaciro. Ubundi turabizi ko mu by'ukuri umubare w'abantu ari ahubwo aho ari ubukungu, ariko kubera imitekerereze mibi ya Inkotanyi zari zifite, zumvaga ko zigomba kugabanya ngo umubare w'Abahutu. Niyo mpamvu tugomba kubivuga kugira ngo tujye turebera hamwe aho abantu batekereje ko bafite ubwenge, ko bari gukora ibintu by'ubwenge, ahubwo nyamara bari gukora ibintu bidafite ubwenge, ibintu by'ubugome. Niyo mpamvu tugomba kubigarukaho kenshi kugira ngo ikiremwamuntu kibimenye, noneho ubwo bukozi bw'ibibi buhagarare. Irindi jambo bigendana baravuga ngo bitabye inama bitaba Imana. Inkotanyi rero zatumagaho abantu ngo nibaze mu nama, noneho bamara kugwira ari benshi zikagira gute zikabatsemba. Ubundi muzi ko inama ni ikintu cyiza, abantu bicaye hamwe kugira ngo bajye inama, ariko barababeshyaga ngo nibaze mu nama, noneho bakagira gute ahubwo bamara kuba benshi bakabica. Irindi jambo ni ijambo bita ngo gutera itabi, naryo twavuga ko ari operasiyo yakozwe yitwa gutera itabi. Ni ukuvuga ngo baravuga ngo babice bose, bice Abahutu bose, noneho aho batuye bagire gute bahatera itabi. Murumva ko ni ubwenge bukeya kumva ko itabi rigize gute riruta abantu. Irindi jambo rya nyuma turarebaho uyu munsi ni iryo bavuga ngo gufagiya. Gufagiya, ubundi gufagiya ni ugukubura wibikize mu Kinyarwanda. Noneho utekereze ko bavuga bati dukubure ni ukwica abantu, ngo kwica abantu ni ugukubura. Murabona rero ko aya ni amagambo akwiye kumenyekana kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa kandi abantu barusheho kwiga ko ubwo bugizi bwa nabi budakwiye. Murakoze.